Babu, uzi ko ngo uri umuhanga muri ngo guforomata phone, ngo phone uyikoraho, ngo uyirebaho. Kataho nzima. Ngo iki? Ese babu, ko njya numva bagushinza ngo uri umujura, kandi nkaba mbona usa nk'umwana mwiza? Unyumvira nyine, ujye unyumvira. Niyo mpamvu nimba umusirikare, abantu benshi banyise abajura, nibo nzahera bamupeta isasu ry'umutwe. Isasu ry'umutwe? Nzamurasa amashuri ganjye. Ni umusirikare, uzabigenza ute? Ndi umusirikare, nzabarasa isasu rituruka ahangaha, riza ahangaha, riza aha, riza aha, riza aha, riza aha. Ako babu, njye reka nkubwire. Afata ahubwo n'umupanga ituruka mu mutwe w'ubu. Babu, reka nsaba abantu imbabazi. Gukorera muri video ntabwo biba byemewe, ariko ni akagiripe narwaye kubera ikirere cyahindutse, bambabarire. Iki ni ikirere cyahindutse. Akavura kaguye. Oya se. Ushaka korona, ushaka kuyigarura hano mu Rwanda. Ako babu. Twarakize, batwambika ibisaha. Ako babu, ubundi wowe warikingishije sha? Njyewe se nipimishije sida. Ndetse wigeze ubikora? Usanze ndwaye sida mwana. Wigeze ubikora? Ubundi zambara bajyanye mu gasanduku. Ngo iki? Babu, wigeze ubikora? Nakoze ibikize. Neza, abandi barwara sida batabigize. Barayinyanduje. Inde wayikwanduje? Yambaye bombo yari kuryohora, ndayinyanduje. Akurikibwa ako babu, wagiye reka Iki? Ako kandi uba uri kubeshya wowe. Ateye umwana w'abandi inda. Wowe ako nawe urimo kubeshya, wowe watera umuntu inda? Kondomani. Baranagufunga. Wowe wateye umuntu inda baragufunga. Nzamukwereka. Uwuheze yitwa nde? Ese ni babu, chérie wawe yitwa ngo iki? Bita Pamela. Yitwa Pamela? Nakubwiye ngira abachérie 150, siko nakubwiye. Ako babu, njye mba urimo kumbeshya, ntabwo chérie Ngira wawe. abo bose nkunda. Nkunda Kariza, nkunda Pamela, nkunda Nyambo, nkunda Karisa, nkunda Kagutuza, nkunda Ngabire, nkunda Nyiramata, nkunda Giramata, nkunda Rosine, nkunda Benine, nkunda Ivona, nkunda teacher wanjye. Wacyana ukunda na teacher wawe? Nkunda teacher wanjye, isa yigisha se. Kandi wacyana warasaze. Ni gute umuteacher wawe akwigisha wowe utamukunda? Ye. Nkunda n'Imana. Gukunda Imana ni ibya mbere. Nkunda Ngaho sengera. n'ababyeyi. Sengera abana bo mu muhanda. Mana wawe. Kandi uvuge cyane. Haleluya. Usengera abana bo mu muhanda nyine badafite kirengera. Abana badafite kirengera, Imana ibafashe bajye ku ishuri, ko nanjye rero nabayeho marine. Badufashe, ibya byose twakoze tubabarire. Umutagatifu nawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yongere hose, icyo ushaka gikorwa munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro tugura wohereze roho wawe, byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe. Yarangiye. Kugize isoni, ubonye abantu bugize isoni. Babuji, babuji, akamarine. Ndetse uwo ni marine. Iki ngiki ahubwo wavuga ko ari Baba, hava utamwica se, muhereze mani. Njye ntabwo nzi kurwana, nicyo kintu. Ntabwo uzi kurwana? Kurwanya n'umuntu. Ese baba, kubera icyo ugira amahane? Ave se, ave utamubakubita. Rebera we, reba abafitari. Warwanyije ikabutura yikuye he? Nisanga ari iyanjye ndaguha nyoko. Iyawe urasheca. Nisanga ari iyanjye ndaguha nyoko ndagasa. Reba inyuma, reba inyuma. Hey, urasheca. Ugeze kwambarana nawe. Ceceka wa skeleton. Mani, ibyanjye byarangiye. Abandebye bose ndabashimiye, murakoze. Ariko babu, reka nkubwize ukuri. Kubera icyo abantu bakurebye nyine, reka nkubwire. Kino ujye kungangushya. Reka nkubwire, dore ngiye ikintu nifuza. Ndashaka ko ushimira Grace, noneho uri sérieux. Uzi ko Grace? uzi Grace gitifu w'umurenge, uri kumva mani? Uramushimiye. Namushimiye. Uramushimiye, numva ndishimye. Namushimiye. Noneho ndashaka ko umushimira, noneho biri sérieux, akaza kuza kubibona. Namushimiye. Namushimiye. Bamushimiye. Byarangiye. Ngongere umushimire ubikuye ku mutima. Gitifu w'umurenge warakoze, icyo nari ngufite. Ah, ariko Babuji nawe wigize seri, ndetse ubundi niwe muyobozi wenyine wagufashije n'abandi. Ariko kuba wigize iniga cyane. Kundi gangster. Uri uba wigize iniga Ariko cyane. nabuze agasokozo kanjye. Eh, harya ugendana agasokozo, uba wigize DS Cyangwa dollar. n'igi n'iri. Uba wigize DS dollar. Nyirabayazana. Nyirabayazana amagi. Uriya yitwa nyirabayazana se? Ngiyo bazana amagi. Eh, warimo kuvuga. Ibiryo muri resitora. Ubu none se ari amagi n'ibiryo, ukunda iki, ushaka iki? Eh, nkunda ibiryo. Ibiryo si byo byiza? Kuko nanjye ndi ibiryo. Basura ibiryo gusa. Uretse ya mafaranga ni mu gitondo wampaye. Naguze akacyayi k'amata, ari kumva ngura igikupe kupe cya senkisa. Se yambaye 1000, naguze inshyushyu ya turuwasa, ngura n'agasukari ka desi. Undi nika cyayi, numva ndahaza, numva nidagaguye. Ceka imvura igiye ikagwa nakiganira neza akomaze uko cyane nimugoroba nasanze bamani bandengeje igipangu, barashyizemo ingufuri mani. Ngo iki? Uzi ukuntu utashyije saa 6 za nijoro mani? Oya, none eh. Avuye aha ngaha se sanga. Uzi uko Ngo iki? Baturutse agapangu. Baturutse igipangu? Nta gitarutse. Ye. Gihorere sha. Ako baba, ubundi wowe wakurira igipangu? Eh? Wowe wakurira igipangu? Ngo nyiranzu nayubu. Kandi babu, njye hari igihe njya mbona ubeshya rimwe na rimwe. Mbwira, wowe ntabwo washobora kurira igipangu. Babu, uzi ko ushobora kurira igipangu ugahita uhanuka? Ariko nese babu, kankubaza. Kagame, dore Kagame sha. Wowe wese. Singora yashushanyije ari. Eh, urimo gupe Perezida, turakubaha Kagame Paul. Uzatsinde Kisekedi. Bamukubita ibisasu na grenade. Ako nayo ako siko numvishe ngo bajyana, ngo basigaye bajyana abana mu gisirikare. Njye nifati karashino nabona bahita mukira karacikofe, bahita mukira. Ese ubundi bakujyanye mu gisirikare? Nafata amashini. Wabafashe? Kandi urasi icyo nabafasha? Nkajya ndirimba hip hop sekana karasa, niyo ntabwo muresa, niyo life y'abafu, niyo nakubitwa nakubuza umusirikare, nakajya mbatera morale. Urabeshya wa murezi. Kanga mani. Nuko none uraza reka amafaranga perezida yamembasha. None reka nkubaze. Bahora ukubita ku karirimbo waririmbira perezida, ukubita. Kagame ndagukunda, urandagura. Perezida wadufashije uza tubwira kuko nawe ibyo wabiciyemo. Imana izagufashe, abaturanyi bakubwire ibyo nkunda, nanjye ibyo nkubwira ngukunde. Imana izamufashe kuko nagiye ku ishuri, uzambabarire wafashije imiryango itishoboye. Yep. Perezida nyakubahwa, intambara zose waciyemo, intambara 1994, uvuye uri mu mashuri uza gutabara igihugu cyacu, yeah. Ako babu, uzi ko uzi amateka? Iki ndayazi. Ninde wakwigisha amateka? Cyatubwiye. Yakubwiye ngo iki? Ariko uzi ko urazi igihe tica yavukiye muri jenoside? Ariko iryo jambo kuba ndivuze mumbabarire, abapolisi bambonye mumbabarire, na Kagame yambonye mumbabarire. Ako babu, nyine wize amateka, sibyo? Ni iki kintu utekereza ku mateka? Tubwire urugendo rwa perezida wize, rwa perezida aza kubohora igihugu, wabyumvisha gute? Njyewe Baza kumva gutabara abanyarwanda. Ubundi hari habaye jenoside yakorewe abatutsi, kumva. Perezida yari ari kwiga, kumva nyine ari kwiga amasomo ye. Nyine yari ari muri Kongo ari kwiga. Ko babu urimo kubeshya. Gute se ndi kubeshya? Yigaga muri Amerika. Yigaga muri Amerika, kumva. Baramuhamagara ngo intambara yatangiye, kumva. Azi yirukanka. Urazi ariko wa muntu uzamwita mushyira asa Rwigema. Iri kurwana intambara. Uraza ahantu bamurasiye mu matema kandi aho ari mu bitoki sha. Urababa. Perezida nuko yatabaye igihugu nyine. Ariko nanjye wongeye mu gisirikare, Tshisekedi namurasa mu gihara. Cyari umudigi we nakawutobora. Ye. Ngira. Kubera iki? Akoze kuba perezida bamwicara atari kuvuga. Uramukunda cyane. Sana. Ngaho muyambere mu mutima. Babu, buriya uzi ukuntu ujya unshimisha. Ngaho kiriho ka karirimbo kawe twumva. Ka karirimbo ndagakunda cyane. Ujye uhita ukandirimbira tugihura. Ujye uhita ukankubitiraho. Ya, ye, ngaho kamanuke. Kamanuka ariko. Niyo refu y'abafo niyo nakubitwa nakabaza kusha zimenado iyi nkangu yenyanga izi kusha nizikama yanagenda ndikaza wenda babisikanwa nawo kwisi turamya so nawe dusaba so nakagatara ndetse nawe dusaba dusaba dusaba. Ese ko igira agace gatoya? Igira agace gatoya pe. Ndashaka n'utundi nzongeraho. Uzashyiraho utuye. Uzashyiraho utuye. Hari indirimbo ngiye kuririmbira abakobwa n'abamama abapapa. Agiye. Uri inyenyeri uramurikira amanywa nijoro kuko ndi mwiza ari uko nikundira nagukunda nanjye sineze kukubabaza unyizera kuko sineze kuguca inyuma wawuriraga imbere y'iwanyu ukamwenyurira mwatunguwe ayo magambo wambwiraga sinemeraga siniburaga ari wowe nikundira nayirangire. Yes, ngaho usezera abanyarwanda babwira ati ndabakunda ngiye umuhungu wanyu Babuji nzajya mbora mbakubita content z'ubwenge kandi mwishime. Uzi ko hari abantu uruhura mu mutwe se? Mwamuciye murote neza, bye bye. Yes.